ikaze nanone inshuti bakundwa tubana kuri tsindira provisoire vuba. Unit challenge nk'ibisanzwe, iyi ni examen yo ku itariki 14 z'ukwa 10 muri 2021. Imwe mu bizamini kabisa bikomeye bikosotse by'ubwenge. Umva nakuye ingofero. Rero mwigire hafi mbaho ubusobanuro, mbaho ibisubizo by'inzobere, ibisubizo byiza cyane bishobora kugira icyo bikumarira ku buryo nawe bwawe wabicishamwe amaso ukavuga uti kweri ndize kandi ndasobanukiwe. Murana ko nagiye mbashyiraho ibisubizo ariko muri rusange ngiye kubasomera ibisubizo hanyuma nze ngenda nsa nkugira ikintu mvuga gitoya ku byabaye ibisubizo, sibyo? Igisubizo cya mbere cyabaye C, icya kabiri kiba D, icya gatatu kiba A, icya kane kiba C, gatanu D, gatandatu B, karindwi C, umunani B, icyenda A, icumi C na cumi na rimwe ni C, cumi na kabiri ni B, cumi na gatatu ni C, cumi na kane ni A, cumi na gatanu ni B, cumi na gatandatu ni A, cumi na karindwi ni D, cumi n'umunani na cumi n'icyenda ni C, hanyuma 20 ikaba A. Ntabwo bivuze ko ibi ari ryo hame, nshobora kwibeshya nkaba nagukosorera neza mu busobanuro. Reka rero dutangire, turagenda tuganira kandi hari n'ubusabe mbafitiye inshuti zanjye. Mfite ubusabe butwika bukomeye buremereye cyane kandi nziko nta kintu mwanyima kuko nanjye nta kintu nigeze mbimba. Ubwo rero se ntufite amatsiko yo kumenya ubusabe bwa challenge? Ni ukuri nanjye mu ndemere kabisa. Narabaremeye, mwabonye amaperima bandi mugiye kuyabona. Nabahaye amasomo y'ubwenge, ndaje mbabwira akantu koroshye nko kuzimya buje yo mu muyaga, sibyo? Ikibazo cya mbere bari bavuze ngo nizere ko muza kukankorera ku kantu, rwose ndabizeye kandi karambangamiye, karanambabaje rwose ko gakoreka. Mutagiye kuvuga ngo tica noneho yasaze ngo nibiki. Ikibazo cya mbere cyarabazaga ngo imizigo yikorewe n'amagare na velomoteri n'amapikipiki n'ibinyamitende by'ibiziga 3 cyangwa 4 bifite cyangwa bidafite moteri, inyuma ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira. Nuvuga ngo bari kukubaza inyuma h'igare, kuri ka gatebe k'igare, ku gatebe ka moto haba hagomba kujyaho ibintu ku ntebe of course, ariko bikaba byanaringa inyuma. Nkuko twize ko ku modokari cyangwa ku bindi binyabiziga ngo bitwaye ibintu birebire bidashobora kugabanywa, icyo gihe biba byarenga, biba bitemerewe kurenza metero 3. Hano ho ku magare velomoteri na biriya byenenye na bindi ho ntago inyuma harenzaho santimetero 50. Wanyumvise? Inyuma rero iyi mizigo yikorera rwose ku igare, ku ipikipiki, rwose birebewe yuko yarenza umwanya munini santimetero 10, 20, 30, 40, ariko ntiyarenza 50. Hanyuma ikibazo cya kabiri cyo kiravuga ngo iyo banyuze iruhande rw'inkomyi abanyamaguru bagomba gukikira banyuze mu muhanda, abayobozi bagomba gusiga umwanya ufite ubugari bungana iki? Hano ubundi nuko polisi yajyaga ikunda kukibariza igahita ikubaza ngo ubundi hasigara umwanya ungana iki. None urebe ukuntu ari abahanga bahise bakizana no mu kibazo nyirizina, hanyuma igisubizo bayubariza ikindi. Rero igihe cyose ubona abanyamaguru bateye mu muhanda kubera ko bakikiye inkomyi, kuko iwabo habaye inkomyi nyine, inkomyi ni ikibazo, bakaza muri kaburimbo iwacu, itegeko ridutegeka twebwe abashoferi gukora biriya batubwira mu kibazo. Ariko ngo hari igihe bitazadushobokera. Hari igihe bitazashoboka. Kubera iki? Kubera yuko abanyamaguru babaye benshi wenda. Noneho kubasigira ya metero ntibishoboke. Icyo gihe itegeko ridusaba kugenda ku muvuduko utarenzeje kilometero 5 mu isaha. Hita ugashyira mu mutwe ako kantu. Kilometero zingahe? 5 mu isaha. Ubwo cyabaye nta gisubizo kubera iyo mpamvu, sibyo? Icya gatatu, itara ndanganyuma rigomba gushyirwa aha hakurikira: ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Iki kibazo cyangwa se iyi ngingo iherereye mu ngingo za 75 n'esheshatu, hafi aho utangira n'esheshatu munsi y'imbonera hamwe neza. Urakabona n'akajambo ka gatatu niba atari aka kabiri. Itara ndanganyuma birashoboka ko ryaba ari rimwe. Of course urumva bavuze itara, ntabwo bavuze amatara. Ubundi tumenyereka amatara aba ari menshi, ndanganyuma aba ari abiri, sorry. Ahubwo n'ubundi ibintu byanenza kimwe byabaye byinshi, sibyo? No kuvuga iki? No kuvuga yuko aho ngaho ribaye ari rimwe rigomba guhererezwa hegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, kuko hari ibinyabiziga bishobora kugira itara rimwe kandi ari bigari. Rero aho kugira ngo barijyane iburyo hirya iriyo usange hano ibumoso bahasaguye imodoka rize kuhagonga, baba bagomba kuza bakarishyira ahegereye. Ntabwo barishyira mu nguni nanone direct, ya baraza bakarishyira ahegereye ya nguni y'ibumoso y'ikinyabiziga, kugira ngo nyine abaturutse inyuma bagiye kudepansa icyo kinyabiziga babashe kubona ko gifite ubugari buhagije kandi bwagaragajwe, si byose?
ndumva ari ibyo ngibyo rero. Okay, ikibazo cya gatatu ubwo nacyo cyabaye A. Rero kino kizamini ntabwo gikomeye, ubukomere burimo ni uko ari iki? Ari amahurizo, ariko ni amahurizo asobanutse. Ntabwo polisi iramenya tekinike zo gutega amahurizo, kuko ushobora gutega ihurizo n'ubundi ukabyangiza. Nkeka ko turabarimu batarenga nka batandatu dushobora gutega amahurizo. Ubwo rero urumva ko bigoye, kuko twebwe umugisha mufite ntabwo turaba polisi. Sibyo, ntabwo tuzabatega. Rero ntimugatinye ibibazo polisi ngo yazanye ibintu binini nyine. Rero sinagira ngo igikubazo utuntu tugufi kubera iki. Gusa nanone nabo bakwiye gushyiramo imiyaga, bakibuka ko hari abantu batasomye, batize, sibyo? Bakibuka ko hari abantu batize cyangwa se bize bibagoye nkanjye aha, bigiye munsi y'igiti, ugasanga gusoma iretere ireshya gutya biramunaniye akaba yajya gusomesha. Kera bajyaga hari umwarimu wanyigishije ahantu nyine muri Burayi, iyo ngiyo yaduhaye story y'ukuntu ngo yari afite mwene nyina yajyaga ajya gusomesha, naragasomesha ku mujama w'umuturanyi. Urumva ko nyine asomeshaga nyine ibaruwa y'umukunzi, yarangiza akajya amwibwirira ibyo ashaka, biza kurangira mwegukanye. Abantu bateye gutyo babaho. Umuntu ujya gusoma ngo iyi mizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, amakara, ipamba idatonoye, ibishari, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, ayiwe akajya kugera kuri bidahambiriye iby'inyuma yabyibagiwe. Nta kundi ariko. Niyo mpamvu nabibazaniye ngewe, mba ngira ngo mubyitegereze, mubirebe bibajye mu bwonko. Nkuko nababwiye ngo ijwi ryanjye rigiye ribazengereza mwicaye imbere ya computer cyangwa mwicaye imbere y'igipapuro cy'ikizame, n'aya magambo mba nayabazaniye, abazengereze mu maso vuga ati iki kintu nari narakibonye muri bya bizamini bya teacher. Mboneraho kubibutsa yuko iyo wanditse kuri 078532202021 ariyo nimero yacu ya WhatsApp, 078532202021, tubasha kukubonera ibi bizamini byose biri mu buryo buri PDF byanditse neza cyane, ku dufaranga duke cyane, ku bushobozi mufite ndabazi muri abakire, sibyo? Wishyura amafaranga make cyane tukabasha kuguha ibyo bizamini ukabasha kubyigira, yaba ibishyashya yaba ibya kera. Nababwiye tekinike tubibonamo, ni wowe n'ubundi uzanzanira icyo uzakora. Uzagenda uzane 4, uri azane 7, azane 3, nanjye mbiterateranye. Niyo wakwibukamo amagambo 3, ngewe teacher Imana yampaye impano yo kwerekwa, nkahita menya ikibazo ko cyari kimeze. Nta gihe umuntu akavuga ati harabura amaka naka, nuko rero biba byatugoye, ntabwo twabibahera ubuntu. Mujye mutwandikira kuri ayo mafaranga, kuri iyo nimero muduha amafaranga, hanyuma tubaremere. Kino kibazo rero kitari cyanshika, ngiyi imizigo igizwe n'ibinyampeke, mbese biriya byose mureba, yemerewe kugeza ku bugari bwa metero 2 na santimetero 75. Ariko ubusanzwe iyi mizigo ihambiriye cyangwa se n'amapaki afunze ntibigomba kurenza ubugari bupimiwe mu butambiko ubwo ari bwo bwose bwa metero 2 na santimetero 50. Noneho iyo rero yemerewe kugeza kuri 2 na 75. N'ubusanzwe polisi yari isanzwe ibaza yishakira ka 75, sibyo? None yahise irenza kandi kanari ravuga ngo iyi mizigo yemerewe kugeza kuri 2 na 75 n'iryariza iyo ijyanywe mu karere katarenga kilometero 25 uvuyeho bayipakiriye, birashoboka ko yageza ku bihe bipimo, biremewe ko yageza kuri metero 3. Urumva ko baba bijugunyanze mu modoka, ni biriya byo hejuru ntasubiramo, baba batabihambiriye nyine babishinyitse. Niyo mpamvu itegeko ribyemera ko byageza muri metero 3, nuko bidahambiriye. Icya gatanu, ngo ibinyabiziga bigendeshwa na moteri hatarimo velomoteri n'ibinyabiziga bidapakiye, umuvuduko wabyo udashobora kurenga kilometero 50 mu isaha. Ahategamye n'ahantu harambuye gaye, bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 50. Ubusanzwe hano ntahatinze mise mbivuga nihuta ingingo 83. Abantu benshi cyane barimo baravuga ngo harimo ibintu bya confusion, ariko nta kundi, reka nguhe ubwino cyangwa se kuri mwigazeti. Birashoboka ko umwarimu runaka cyangwa se ama application menshi mwigiraho ntazi aho baba barakuye ibintu, baba bifite ari ibice cyangwa ari ibibazo bipfuye, ugasanga muri systeme zabo bari justinzemo ibibazo bipfuye. Ariko nabasaba ko abahiti babo bajye babanza bagakontorora neza, byaba ngombwa bakazashaka abantu babansiye bazi ibintu by'amategeko, bakabanza bakagira, kuko biba ari ukuroga umuturage. Nimba hari ukundi kuri wumvise kubigendanye n'amahoni kutari ukunguku ngiye kukubwira, kurapfuye. Ingingo ya 83 iragira iti, ibikoresho by'ihoni bigomba kumvikanira aha hantu hakurikira: ni muri metero 100 ku binyabiziga bigendeshwa na moteri. Ako kantu ntugashyize mu mutwe, sinsubiramo.
hanyuma birashoboka ko ibyo binyabiziga bigendeshwa na moteri ihoni ryabyo ryumvikanira mu ijana kuko ariko itegeko rihamije. Birashoboka ko iryo honi ritakwirirwa risakuza cyane ngo rigere kure, ahubwo rikaba ryakumvikanira muri metero 50. Ese ni ryari ibinyabiziga bigendeshwa na moteri ihoni ryabyo ryakumvikanira muri metero 50? Ni igihe ibyo binyabiziga bidapakiye, bidashobora kurenza umuvuduko wa kilometero 50 mu isaha, bigenda ahantu hadaterera, ahantu hategamye hameze neza, hatabisaba izindi ngufu, bidapakiye, bitirukanka ngo birenze 50 kandi bidaterera. Icyo gihe ihoni rwose ryashobora kumvikana muri 50. Nimba ukundi kuri wumvise atari uko kurapfuye. Hanyuma velomoteri ihoni ryayo ryumvikanira muri metero 20. Icyo nakivuyeho. Hanyuma ngiyo tumuritswe n'amatara y'urugendo y'ikindi kinyabiziga, utugarura rumuri nijoro igihe ijoro rikeye, tugomba igihe cyose kubonwa n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri muri metero 150. Ndasubiramo ni 5 cyangwa se saa senkani nkagura irindazi. Nagara amafaranga noneho ayo ni amametero. Sibyo? Akagarura rumuri mbibutsa ko utw'imbere tuba ari umweru, utw'inyuma turi umutuku, utwo mu mbavu ariho mu mpande z'ikinyabiziga tugasa n'icunga rishiye cyangwa se umuhondo. Rero aka kanyagwa iyo kamuritsweho n'itara nibwo ukabona, ntabwo ushobora kukabona kari kwaka kuko nta bushobozi gafite bwo kwaka, ahubwo ngo kagomba gushashagirana kamuritsweho n'urumuri rw'ikindi kinyabiziga bitewe n'uko gikoresha amatara maremare y'icyo kinyabiziga. Hanyuma rero icya 7, uretse bibonewe uruhushya, ubundi birabujwe gushyira no gukomeza kugendesha imodoka cyangwa rumoroke mu nzira nyabagendwa mu gihe uburemere bw'ibyikorewe muri icyo kinyabiziga cyangwa rumoroke burenze ubwemewe n'ikarita. Ngareka ibyo ntibikurikizwa ku mashini zikoreshwa mu kubaka umuhanda. Ese polisi yikorera imizigo cyangwa yikorera ibyo bindi binyabiziga komanda? Iki kiba ku ngingo ya 57 mushakira aho ngaho, sibyo? Rero imashini zikoreshwa mu kubaka umuhanda nizo zidashobora gupimirwa uburemere ntarengwa. Zishobora guterura beto babetonye mu myaka 40 ishize kuko bari kubaka aho hantu. Iyo ngiyo niba iri kubaka umuhanda ntago bivuze yuko yazikorera uburemere ubunubu. Ishobora no kwikorera uburemere burenze ubwayo yose muri rusange. Ariko ibindi binyabiziga kirazira ko byakwikorera uburemere burenze ubuteganyijwe n'ikarita, keretse byasabiye uruhushya kwa minisitiri ushinzwe gutwara abantu ndetse n'ibintu. Aho kantu mugashyira mu mutwe nyamuneka, imashini zikoreshwa mu kubaka imihanda nizo zonyine zishobora kugira gute gukomeza kugendeshwa cyangwa se zikaba zakoreshwa mu nzira nyabagendwa mu gihe bimeze bite uburemere bw'ibyikorewe cyangwa se ibyo zitwaye burenze uburemere bwemewe burenze ku ikarita y'icyo kinyabiziga. Twihuta cyane icya 8 kiragira kiti buri modoka cyangwa buri rumoroke ikuruwe n'iyo modoka bishobora kuba byagira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'ugiye kumunyuraho. Iryo tara rero rigomba kuba ari icyatsi kibisi. Hano ndagira ngo tugaruke inyuma gato nko ku ngingo ya 22 mu bigendanye no kunyuranaho. Itegeko riravuga riti umuyobozi ugomba kugaragaza ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho ni umuyobozi w'ikinyabiziga kirengeje metero 8 z'uburebure kuva inyuma ujya imbere. Iyo kirengeje metero 8 uwo ni we wenyine ugomba kugaragaza ko yabonye sinyare z'uko inyuma bagiye kumudepansa. Nta mwanya mfite mba mbibukije ibintu 4 ugomba kwiringira mbere y'uko udepansa, aribyo bita kunyuranaho. Rero kimwe muri byo nuko ugiye kukunyuraho aba yabikweretse. Wowe rero uri imbere y'ubibonye uba ugomba kumwemerera inzira cyangwa ukayimwima. Ugomba kwemera inzira cyangwa akayikwima. Igazeti tubwira ko ari umuyobozi w'ikinyabiziga kirengeje metero 8 z'uburebure. So rero ikimenyetso akoresha si ukuboko, si ikinyoteri cy'iburyo cyangwa cy'ibumoso ngo aguhaye cyangwa kwimenya inzira, ahubwo ngo ni itara ry'icyatsi kibisi. Iryo tara rishyirwa inyuma hariya rwose ry'icyatsi ibumoso, kuko nyine banyuraniraho inyuma. Iryo tara yaricanye bakubwiye ngo ni amahoro genda. Iyo ataricanye ubwo aba yayikwimye. Ibintu mwihaye byo kugira gutya ngo nkubisemo akanyoteri k'iburyo ngo ubwo muhaye inzira, ngo nkubitamo ak'ibumoso ngo mwimenya inzira. Ibyo sinzi iyo mwabikuye gwena ni deburiyage yo gukoreshwa mu muhanda, ariko rwose ntago ari byo. Itegeko ni itara ry'icyatsi kibisi. Sawa rero mfite ubusabe rero. Nabakoreye byinshi ariko namwe ndashaka ko ari akantu umuntu nkorera. Noneho ndahita mbitura iki kuba kubita ikizamini cy'ubwenge kiryoshye gikomeye kurusha iki ngiki cyabashijwe nacyo muri iyi minsi. Ndifuza ko mbere yuko dukomeza banza uvemo hano muri YouTube uri. Jya muri search ya YouTube yawe wandikemo ijambo ngo Etamu TV. Ako ni agacano k'ubwenge kava indimwe n'iyi, ariko nyine
nak'umuntu wanjye nyine, nak'umuntu wanjye, hanyuma numfasha, mbese aramfasha cyane cyane. Ubwo rero kugira ngo aya masomo agende neza, murabyumva. Rero ndagira ngo tumuremere, ndagira ngo mumfashe, njye namaze kumuha sabu zanjye zigera ku 9. Ndabasaba iki kugira ngo se biragoye, ndabasaba subscribe gusa, ugende mwandikemo etamu, ndahita mbibona. Numara gukora ako gasabu bigushobokeye wa screenshot, ariko sina ngombwa ko nzi ko ntago mukora mubwirijwe, kuko nanjye nabakoreye ntabwirijwe, si byo se. Nimba nshobora kugufasha ukabasha kubona perime for free, nyeka ko gusaba subscribe ya email yawe bitakunanira n'ukuri. Ndemera ako gacano rwose mu kanya, kandi nzahita mbaha resulta, nzabaha ibyavuyemo rwose, nzakunda kubibibutsa. Ariko ubinkoreye none wowe usuye ugeze kuri ubu busobanuro mbere yuko dukomeza, kandi mbasezeranyije ko ndabaha ikizamini cyiza cyane, ndabifite byinshi. Nimbona rero mwabikoze, yo ikizamini leta nkitatura none nkikubitewe, nicyo kimenyetso kibemeza yuko nabikoze. Ubwo urajya muri search wandikemo etamu TV, etamu mu kinyarwanda nyine, abantu bazi ibigendanye n'ibitabo by'Imana, yaba Quran yaba Bible, mwese mumenye icyo ari cyo. Hariho ibintu bigendanye n'ijambo ry'Imana ushobora kubikina nta kibazo, hako si n'itegeko. Ababishaka bazajya babireba, ariko ndakwisabira ku kantu kitwa subscribe. So binyemereye se ubwo ebana kabisa, nanjye ikizamini nakibitsa ahantu, ariko ndagikurayo uko mbona sabo mwazikoze. Muri abantu benshi ibihumbi n'ibihumbi, buri wese nabyondeho, hanyuma dukora umuti twimanukira, hanyuma ndebe ko icyo kizamini uyu muntu yakima nacyo, hanyuma tugatwika, niko abasore bavuga n'inkumi zo. So rero nta kindi bigusaba rwose, jya muri YouTube yawe wandikemo ijambo ryitwa etamu mu kinyarwanda, nurangiza urenzeho TV, ugende ukore subscribe, hanyuma wimanukire ugaruke dukora ibizamini. Ikibazo cya 9 ndongera mbibibutse mu kanya, ariko nizere ko mutantaba mu nama, kuko nanjye sinigeze nyibatabamo. Sawa. Cya cyane kiravuga ngo iyo rumoroke iziritse ku binyamitende, vero, moteri n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande n'ibindi, ngo ibigomba kurangwa n'itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije. Rwose iki kibazo n'ubusanzwe cyari kiriho hano, ntago turi bugitindeho, reka tunakihorere. Twakomeje n'icya 10, ariko nkomeza kubibutsa yuko mwandwanaho mukankorera ku subscribe kuri etamu TV. Ni etamu TV ra? Ni etamu TV ndumva, ariko yambwiye rwose ni etamu TV. Hanyuma ndebe ko nakomeza nyine kubona ubwo bufasha bwiwe rwose, kandi nanjye ndamwinginze, ashobora kuba nkurikiye, hari ubufasha n'ukuri, ubwo bufasha ndabukeneye. Ubwo bufasha nagusabye ndabukeneye n'ukuri, kuko rubanda habona ndabusabye. Namwe ni mu ubwo bufasha nyine, akabona etamu iri kuzamuka neza, biraza kugenda neza kandi tucya kwishima. Sawa. Uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni toni 12. So hano biratandukanye. Igihe uzasubiza toni 16 ni igihe iki kibazo cyaje kivuga ibinyabiziga bifite imitambiko 3, hakazamo n'akajambo kitwa makuzungu wana. Ubwo nyine ndi guhita, hariho abantu bakunda ibimenyetso. Mu gihe ubona hatajemo ijambo makuzungu, zizaba ari 12 toni. Hanyuma mu gihe hajemo ngo bifatanye, uzatora toni 12. Nta mwanya dufite wo kubitatura, ariko isomo ry'ubwikorezi rwose ririho. Jya kuri channel yacu yitwa Tsindira Provisoire vuba, ntago ari etamu ho sinzi nimba bizajyaho, simbizi, ariko nabonye yarafashe inzira yiwe. Ubwo rero amaze iminsi anzengereje rwose, ngo ikintu biki, ngo ngiye ngo ubufasha bwawe nzabwihorera. Najyaga ngo ubu numwe mu bantu bamfasha muri ibi bintu. Ibinyabiziga bikurikira ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana iyo byambukiranya umuhanda cyangwa biwugenda ku ruhande rwawo. Ibinyabiziga bigendwamo n'abana, ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye, igisubizo ni A na B. No kuvuga ngo kwambukiranya umuhanda ni iki, cyangwa se kuwugenda ku ruhande. Ibinyabiziga bigendwamo n'abana ni ibihe? Hari abari kubyitiranya na school bus, ariko ntago ari school bus. Ibindi bya bindi abakire bashyiramo abana babo cyangwa abazungu, bakagenda babasunika babatembereza ku muhanda. Biriya si ngombwa ngo bigira amatara abiranga, sibyo se, si yose abigaragaza. Cyo kimwe n'ibigendwamo n'abamugaye, ibyo igazeti ivuga ko ari ibimuga, sibyo. Hanyuma ibyo byo ntago ari ngombwa ko bigira amatara abiranga rwose, ibyo bigenda nta matara bifite, ndumva ari ibyo. Hanyuma ariko kira kibazo cya 10 nkigarutseho gatoya, mujye mwitondera mu gutangira kwacyo. Hari igihe batangira bavuga ngo uretse mu mijyi, ku yindi mihanda. None hari igihe bazavuga ngo mu mijyi no ku mihanda y'igihugu. Mujye musoma hari ahantu none nababwiye haba tekinike, sibyo.
niho nababwiye haba tekinike umenye ngo niba ntangiza ngo uretse mu mijyi sibanjyanye muri bwa buremere buke, niba tangiza bavuze ngo mu mijyi menya ko ari bwa buremere bwinshi rwose, simba ko peje akantu sawa. Noneho rero mbere yuko tukomeza n'ikibazo cya 12 cyo nshaka gufataho nk'akanya gatoya, ariko nari impamvu yo kongera kubibutsa nzi yuko ntago muri abantu basaba guhatirizwa cyane. Etamu TV nkeka ko subscribe wamaze kuyikora, nizere ko mwagarutse twakomeje. Ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo atarengeje metero 500 z'uburebure, kandi hagati yayo hakaba byibura metero 50 zo gutandukanya nyine itsinda n'irindi. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga by'abasirikare biherekeranyijwe mu butumwa. Ntago ari bigerekeranyije. Mana yanjye, uyu muntu kozi noneho ndamwirukana wanjye yanditse ngo bigerekeranyije, ariko igazeti cyo kimwe n'ikizamini nakibonyeho handitse biherekeranyijwe, ntago ari bigerekeranyije. No. Cyabaye be rwose, nta kibazo kibirimo. Bivuze iki ibi bintu? Guherekeranya mu butumwa ni igihe ari nk'ibinyabiziga, iri somo naryo ririho hano kuri cano mwarishaka, ariko reka mbanyuremo gakeya. Ni nk'igihe ibinyabiziga cyangwa kampani runaka igiye nk'ahantu, none igatwara ibinyabiziga byinshi, cyangwa yohereje nk'ibicuruzwa ahantu cyangwa se ibiribwa. Urugero nimba ari nk'imfashanyo zijyana nko mu nkambi runaka, itegeko ntabwo ryemera ko hagati y'imodoka n'indi hagenda hatarimo umwanya wa metero 30. Nuvuga ngo hagati y'imodoka hari n'indi muziherekeranyije mu butumwa habamo 30 cyangwa se metero 30. Hanyuma iya mbere gaca, iya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu, kandi ariko zose hagati y'imodoka hari n'indi harimo 30. Noneho kirazira ko kuva kuri ya modoka yagiye mbere kugeza kuyinyuma haba uruhererekane rurenze metero 500. Ntabwo byemewe, kuko n'uwabatera yabarangiriza rimwe, kandi urumva mwashimusa umuhanda. Sibwo ntubyumva, ariko ntimukangure. Hanyuma rero iyo bigenze bityo itegeko ntabwo ribyemera, ahubwo ritari gusaba gucamo amatsinda. Wowe nyiri kampani cyangwa se wowe sharuwa uba ugomba guhita ucamo agatsinda ka mbere kakagira metero 50 kakacaho, agatsinda ka kabiri kakagira 50 kakanyanyagira, n'aka gatatu gutyo gutyo. Hanyuma hagati y'itsinda n'irindi rero muri bya binyabiziga biherekeranyijwe mu butumwa haba hagomba kubamo 50 metero. Mu yandi magambo, uburebure bw'itsinda bungana n'ubutandukanye bw'itsinda n'irindi. Itsinda ni metero 50, hanyuma hagati y'itsinda n'irindi ni metero 50. Ongera usome iryo tegeko. Polisi iri gukora ibintu byiza. Uzi ko irimo iranabibutsa amategeko. Nuko nyine harimo cya kibazo cy'aba bantu nyine basoma bitihuse, ariko ubundi polisi iri mu kazi kose. Genda nayishimira cyane, ndayishimira mu kazi kose rwose, bakomereza. Hanyuma rero kano kabazo ni kamwe mu tubazo dusa nkaho ari dushyashya twaje ka 13, ariko mbere yuko tukavugaho ndongera nkwibutse, ukeneye kwigira kuri WhatsApp? Ndakubaza, nimba ubikeneye YouTube kubumva iri kukubowa, cyangwa se ukeneye ibintu biri ku murongo, nimba gushaka amasomo kuri YouTube byarakunaniye bikugora, wanyandikiye kuri 0785 32 20 nkakwishyirira muri groupe ko ubu tuvugana kuri izi tariki zingahe harya sinzibuka. turi kwa kane ariko hari muri za 20 na kangahe aho ngaho, ni 20 ngire ngo 20, yes 21 hari z'ukwezi kwa 10 muri 2020. Nimba tugiye gutangira bushyashya, niba ushaka gutangira 0, hari abazakora mu kwa 12, hari abazakora mu kwa 11 mukeneye gutangira, mwanyandikiye ko amafaranga atari menshi, hahita mbashyira muri groupe mukiga. Ariko si groupe gusa, ushobora no kwiga ku buryo buri private amasaha 28. Igihe ubonekeye ukamira teacher tungubita isomo nkarigwa umva riryoshye kurusha ubuki, sibyo? Utegereje iki? Nyandikira nawe. Aba bose bari gutsinda, bari guserebura, telefone yanjye irenda kumeneka kubera message zo guserebura, ariko ntizibiza guserebura gusa, nizamomo muzishyireho. Sibwo wowe ako hari umujama nshaka kuzashimira, hari abantu nshaka kuzashimira nyine, nabonye ko nayanka mushobora kuzayimpa. Hari abantu banyemereye nka none zaraheze, ubu mfite nk'urwuri rukaze rwose iyo ngiyo mu majyepfo, ngiye ntago nzarujyana mu burasirazuba. Mu majyepfo natwe dusigaye dufite intuza. Sawa rero, ubwo nagira ngo mbabwire ngo ushaka kwiga nuko cyo kimwe n'ushaka ibizamini byinshi cyane, bimwe mu byabajijwe adashaka mbese hari abantu ngo banga amajwi yanjye, ijwi ryanjye rireke, ariko ngwino ngo uhibye usoma.
nkumvuga nabi da ntaribi ngwino nguhe ibyo usoma unyandikire umpe email yawe nkushyirireho ama examen unyishyura amafaranga ntago ari ubuntu. Ikindi wakoze subscribe kuri ka gacano basi ngewe ndabinginze n'ukuri Etamu TV ubu tuvugana ibana ndahita nza mbashimire baha cya kizamini nimutabikora ntago nyibaha pe ndahita mbyihorera nongere nigendere nka kwa kundi kubera yuko umusada ndahita nkuburaho nakuraga wa musada. 13 birabujijwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera iki? Kubera kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe. Nyamuneka ntago byemewe kugenda widoga mu muhanda cyangwa se ngo ugakacira feri bidatewe no kwirinda ibyago. Kwa kundi nyine ngo umwana ngo reka numva ukuntu icyuma gifunga ugahita uferina. Ushobora guferina ukambangamira nkagusekura. Icyo gihe niwe uteje ikibazo. Nshobora kutakugonga hanyuma nka ferina ngo ntakugonga inyuma bakangonga. Ni wowe uteje iki? Icyo kibazo. Wabyumvise? Birabujijwe rero kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe cyangwa gukacira feri. Ntago ari ugucakira, ni ugukacira feri bidatewe no kwirinda ibyago. Ubwo cyabaye A na B rero. 14 iyo ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa nacyo kikaba gikuruye ibindi, uburebure bw'ibikururwa bukaba burarenga metero 18 hatabaremo iby'ikinyabiziga cya mbere kiziritseho, hagomba umuherekezi w'ikinyabiziga cya kabiri. Aya mategeko y'ibijyanye n'inyamaswa ntago twayasubiramo muri uyu munota umwe cyangwa ibiri mba nihaye ngomba kuganira ku kibazo. Muzi ko twabyize hafi iminsi 2. Wagiye muri search ya YouTube ukandikamo ibinyabiziga bikururwa n'inyamaswa, ko ayo masomo arahita yazo kayiga yose. Umva uraza noneho abo kuri kwa gatatu ubwo sinibuka itariki neza w'iki cyumweru turimo, bo bababajije ngo umuherekeze ukurikira ikinyabiziga ku maguru mu bikuruwe n'inyamaswa biba ryari? Biba igihe akanyamizigo kariho imizigo gakuruwe n'inyamaswa uburebure bw'imizigo iri ku kanyamizigo burenga metero 12. Mwabyumvise? Ibyo ni ibintu bisa nk'ibitangazo ubyumvisha ari ubwa mbere, ariko isomo ryabyo rirahari. Rero wibuke ko ibinyabiziga bikururwa n'inyamaswa nabyo byemerewe gukurura ibindi, kandi nkwibutsa ko ikinyabiziga gikuruwe n'inyamaswa cyo kimwe n'ikigendeshwa na moteri bitemerewe gukurura ibinyabiziga birenze 2. Byakurura kimwe, byakurura 2 ariko ntibyarenza 2. Rero umuherekezi w'ikinyabiziga cya kabiri ubwo ni ku gikontineri cya kabiri kiri inyuma y'inyamaswa, ubwo ni kiri inyuma y'ikindi gikuruwe n'inyamaswa. Rero hazajya umuherekezi w'ikinyabiziga cya kabiri igihe bigaragara ko byarengeje metero 18 bya bindi bikuruwe. Icya 15 kiravuga ngo kugira ngo ikinyabiziga kiva hano hari urwondo cyangwa ngo hanyerera bidasanzwe hashobora gukoreshwa ubuhe buryo? Ngo inziga zishobora gushyirwaho udushyundo nyagasani. Ntabwo byemewe ko inziga zigomba kugaragaraho utunogo n'udushyundo, birabujijwe. Ahubwo inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyerere. Hari iminyururu yabugenewe abo mu ishuri bo njya nyibereka, ndayifite nagize kuyibereka. Ni iminyururu imeze nk'ibintu bimeze nk'impeta nk'ibishenete, urakizana ukagifungira ku majanti ukazengurutsa janti y'ipine nako igafata ku ijanti gutyo ukagera ku ipine ryo hirya n'irindi ry'imbere warangiza ukazengurutsaho iminyururu nk'ingahe. Mu gihe kwa kundi wakandagiraga wegiserera cyane imodoka ikikaraga mu byondo ntivemo, icyo gihe noneho ikandagiye sasa ikandagiza ya minyururu. Ariko attention, ibyo bintu uzabikora gusa kugira ngo kuva ahantu habi hari urwondo kandi hanyerera bya danje bishoboke. Ni warangiza umaze kuva ahantu hanyerera ucomora hiyo minyururu, kuko ntago byemerewe ko ibinyabiziga bigendesha iminyururu ku nzira nyabagendwa uretse bya gisirikare mu gihe kidasanzwe. Wanyumvise? Ntago byemewe. Kugira ngo ikinyabiziga kiva ahantu hari urwondo hanyerera cyane wakoresha iminyururu irwanya ubunyerere, warangiza ukongera ukayikuraho ukayisubiza muri toolbox, niko babyita ahantu babika udukoresho tugendanye n'ibyo bintu ku kinyabiziga. Warangiza nyine ukaexerera ukagenda ukajya mu kinamba ukabanza kogesha imodokari. Abanamba ndabasuhuje peace, sibyo? Turaziranye cyane. Hanyuma bakagukorera bakagukubitira icyangwe, sibyo? Hari n'umuntu waririmbye ngo ne bari ikinamba, ari yaririmbye ikinamba, yaririmbye inamba, sinzi ukuntu yitwa, ariko nigize kumva ngo indirimbo yahitingaga yitwa ngo nimba ari ikinamba, ibintu nk'ibyo. Nawe ndamusuhuje nyirayo, niba ngo yitwa Yusitini simbyibuka nuko. Hanyuma nuko iyo umaze kuva muri urwo rwondo nyine ujya mu kinamba bagukubita cyangwe ibintu bigende neza cyane. Hanyuma 16 abanyamaguru batatanye cyangwa bagize udutsiko tutafatanyije gahunda n'imwe ngo kandi batanayobowe n'umwarimu bategetswe kunyura mu tuyira turi ku mpande
z'umuhanda no ku nkengero zigiye hejuru. Uretse ubutaka butsindagiye butandukanye imihanda ibiri, ubwo bwo bunyurwamo gusa n'abanyamaguru bashaka guhagarara akanya gato igihe bambukiranya umuhanda. Aha hantu ni hahandi twita mu karondorondo k'ubutaka, cyangwa mu butaka butsindagiye nyine, cyangwa se bamwe batera jaride. Nyamuneka iyo hatarimo jaride hari igihe bashyiramo amapave. Nyamuneka hariya hagati nta munyamaguru ugenderamo. Abanyamaguru tunyura hehe? Ku nzira ziri ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru nk'uko babitwemereye. Tugaca hirya ariko ngo hagati turahabujijwe kuko hatandukanye imihanda ibiri, ahubwo wumvesha ngo twemerewe kuhahagarara akanya gato ngo igihe twambukiranya umuhanda. Nizere ko usobanukiye ibyo bintu, kandi murana ko nk'abantu mutuye za Kigali uretse baba mu cyaro nkatwe, abantu mutuye za Kigali mubona yuko imihanda myinshi cyane iri kugenda ishyirwamo uturondorondo tw'ubutaka. Rero mu karondorondo k'ubutaka nyamuneka nta munyamaguru ugenderamo. Abanyamaguru bahagarara akanya gato bashaka kwambukiranya iyo mihanda ibiri. Ubwo rero igisubizo cya 16 cyabaye A kubera iyo mpamvu. Biriya bintu by'urwondo n'ubunyereri nizere ko mwabyumvise, sibyo? Kora subscribe kuri Etamu TV ubashe kubona ikindi kizamini. It's okay? Turakomeje. Abanyamaguru ngo batatanye mwacyumvise. Kugira ngo ikinyabiziga kivano hari urwondo wabyumvise ukuntu bigenda. Ikindi ukeneye kwiga kuri WhatsApp watwandikira kuri ya nimero yacu tukagushyira muri groupe cyangwa tukakwigisha ku buryo buri private. Amafaranga si menshi, tuhita tuguha ubusobanuro tukakubwira uko ibintu bigenda, mbese turaguha akantu ukabanza ugasoma ukumva ubyumva ukatujoyininga, ukumva utabyumva nyine ukigendera. Ndetse twagushyiramo umugozi, ntabwo twaguhatira kurya neza kandi ushaka kurya nabi. Icyo nzi cyo nuko abatuvuga imyato ni benshi. Niba ushaka kwiga kuri WhatsApp ni 0785 32 20 Iyo ni nayo nimero watwandikiraho udusaba ama brochure cyangwa se ama examen arimo arabazwa muri iyi minsi aryoshye nk'ibi byose by'amahurizo. Kuvuga ngo ihurizo narabibashakiye kugira ngo rigere hore kuzengereza mu mutwe, uvuga uti ihurizo shange mirongo z'igihugu ukabihanaguye mu maso ngo zigenda kuri gahunda n'utundi dutsiko tw'abanyamaguru ngo gifite imirongo ingahe 1 2 3 4 5 ntago gikomeye cyoroshye kubi. Ni bya bintu mpora mbigisha, ahubwo nuko mutari mwarabifashe. None ubu polisi kabishaka kubyapurika, ibyapurikiye ku mutwe wanyu, mu mutwe wanyu, kugira ngo irebe ko mwabirepese. Kwiga amategeko y'umuhanda rega ntago ari ugupfa kwiga gusa ngo bambwiye ngo ndateka igitoki gutyo. Oya, ugomba kubyiga bikaba ubuzima bwawe, kuko uzajya mu muhanda ukajya hariya ni mu rupfu, utitonze wapfa. Niyo mpamvu rero nanjye nabibazana ibi bibazo n'ibizamini kugira ngo ubashe gukora iki, ubashe kuba ubifite ari byinshi mu mutwe wawe uhure nabyo, ujye ubisura cyane, ubihuze n'ibisubizo gutyo. Sawa, twakomeje. Imirongo y'ingabo z'igihugu igendera kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri, iyo bitashoboka kubona neza muri metero 200 bagaragazwa n'itara rimwe imbere n'irindi rimwe inyuma. Iry'imbere riba ari umweru, iry'inyuma ari umutuku. Hanyuma rero ngo mu gihe uburebure bw'utwo dutsiko ngo burenga metero 6 sha unyumvire, impande zatwo hirya, imbere, inyuma zigomba kugaragazwa n'itara rimwe cyangwa menshi y'umweru cyangwa menshi y'umuhondo cyangwa menshi asa n'icunga rishije. Bivuze ngo ibisubizo byose nibyo. Itara riba ari rimwe iyo batararenga metero 6. Itara riba ari rimwe umutuku inyuma, ari rimwe ry'umweru imbere. Ubwo urasetse ngo ubwo ze ngo abanyamaguru bagira amatara. Nimba utagenda n'itara ufite ikibazo ahubwo. Reka ngutere story. Ntago ari ibinyabiziga gusa biba bigomba kugira amatara buriya. Umva, ingingo ya 41 iravuga ngo kuba mu nzira nyabagendwa ko bagenza ari twe, uko imitwaro, uko ibinyabiziga, uko inyamaswa n'amatungo. Mu yandi magambo buriya n'imbwa zakagombye kuba zifite amatara azigaragaza ryari kuva bwije kugeza bukeye, cyangwa igihe tutabasha kubona muri desametre, ubwo ni ku manywa nyine igihe habuditse igihu cyangwa se hari imvura. Tuba tugomba kuba dufite ibimenyetso bitugaragaza. Umuntu mukapfe guseka, ntabwo polisi bapfa kuzana ibi bintu batazi ko bihari, kandi no mu igazeti birimo narabibigishe bihagije we, si byose. Ubwo rero nuvuga ngo imirongo yose igizwe na biriya n'ibiki byose, imbere irangwa n'itara rimwe ryera ritwaye n'umuntu uri ku murongo w'ibumoso hagana imbere hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri, inyuma akaba ari umutuku. Hanyuma rero y'uburebure bw'abo bantu bose burenga metero 6 haba hagomba kujyaho amatara menshi y'umweru, menshi y'umuhondo cyangwa se n'icunga rishije. Ariyo mpamvu cyatumye igisubizo cyacu kiba byose nibyo. 18. Amatara ndangacyerekezo amwe mukunda guhimba ibinyoteri cyangwa se ibinyoteri agomba kuba agizwe n'ibintu bifasha ku rumuri rumyatsa. Attention, rumyatsa guhumbya gusa.
rumyatsa. Ntabwo amatara ndangacyerekezo ari udufureshi, oya, aba agomba kuba amyatsa kandi ngo biringaniye. Unyumvire kandi ngo bifite umubare utari igiharwe. Wabyumvise? Ubwo nuvanga amatara ndangacyerekezo agomba kuba ari 2, 4, 6, 8, 10 gutyo hejuru, mbese hejuru cyane, bya bindi ya mibare igabanyikana kabiri. Itagabanyikana kabiri niyo yitwa igiharwe, ntabwo yemerewe kuri aya matara ku mpande z'imbere n'iz'inyuma. Kandi ayo matara azaba ari umutuku cyangwa asa n'icunga rishije inyuma, kandi azaba ari umweru cyangwa asa n'umuhondo imbere. Ubwo igisubizo cyabaye A na B. Ariko ubwo nta tekinike mubona mwebwe, ubu muragira ngo nkavuge? Ntako mvuze, nabivuze. Ubwo nizere ko abantu b'abataramu nyine mwabonye ibyo ari byo. Saba twikomereze na 19. Inkombe z'inzira nyabagendwa cyangwa z'umuhanda zishobora kugaragazwa n'ibikoresho ngororamubiri. Ibyo bikoresho bigomba gushyirwaho ku buryo abagenzi twebwe cyangwa se abatwaye ibinyabiziga tubona gusa iburyo bwacu iby'ibara ritukura cyangwa ibisa n'icunga rihishije, hanyuma ibumoso tukabona iby'ibara ryera. Okay, itegeko ritubwira umweru, ariko iyo urebye mu mihanda ya Kigali iyo natembereye yongeye nsanga umweru ntibawukurikiza. Sinzi impamvu, kandi ibintu bahora babikora. Abantu badushyiraho ibimenyetso ku nzira nyabagendwa rwose baratubangamira cyane. Kandi hari nk'icyapa nk'abantu batuye za Nyamirambo, hari ahantu umanukiye kuri 40 hari umuhanda ucurika nk'umanuka igiti. Hari abantu bakubiseho icyapa kivuga icyerekezo kimwe, narahageze ndababara agahinda karanyica. Ni agahanda gasa nk'akazamuka gahinguka neza mu Biryogo, ahantu hari umusigiti. Bashatse kuvuga ko ari inzira ya one way cyangwa se icyerekezo kimwe. Noneho muzi ko icyerekezo kimwe kiba mu bwoko bw'ibyapa ndanga, ni E13. Kigomba kuba ari ubururu, gifite ikimenyetso cyangwa se inyuguti ikiranga. Inyuguti fresh irimo ari umweru, ariyo yiswe ikirango. Noneho ubu baragiye bafata icyapa bakigira umutuku, bashyiramo fresh y'umweru. Titi imagine hagize nk'umuzungu ugera aho ngaho, yavuga ati aba bantu nabo mu kiyi gihugu. Umuhanda warangije gukorwa nibura ntitukite cy'agateganyo, kandi cy'agateganyo nacyo kigomba kuba cyujuje ubuziranenge nubwo cyaba kiri munsi ya za mezire z'uburebure twize, ariko bakagombye kudukorera ibintu bizima. Nicyo kimwe n'ibyo bimenyetso bimurika ibikoresho byo mu muhanda, nitwatundurega two mu muhanda tuba tumyatsa tubona. Nitwo bari kutubwira ko tugomba kuba dusa kuriya, ngo iburyo umutuku cyangwa icunga rishije, ibumoso umweru. Ariko iyo urebye ibumoso urahabura. Iyo urebye ibumoso urahabura. Kandi kera bigitangira za Kanzayire nigeze kubona utwo hagati mu muhanda katikati, mu murongo uri ugabanya umuhanda mo kabiri. Babaga badushyize muri umuhanda bawusenye bahakoze umushyashya, ntibadushyiramo bashyiramo utwo ku ruhande. None se umweru tuzawukura hehe? Iyo urebye ibumoso bwawe uhita wibonerayo icunga rishe cyangwa se umutuku. Ibi rero iyo umuturage abikubise amaso akajya mu kizamini Nyamirambo cyangwa se Igicumbi cyangwa se cya Semakamba, stade cya Semakamba cyabahora atagira umvuniro umuheta abantu b'ingoma, niko stade twahitaga kera. Ahantu habaga iminyinya, nigeze kwicara mu ihwa ryari rinyishe, nzasubireyo kuhasura. Nuko none mutubwire nk'ubwo icyo cyapa uramutse uhuye nacyo bakakubaza ngo icyapa kivuga icyerekezo kimwe, wahita utora ngo gifite ubuso bw'umutuku? Ibaze vrema. Nukuri abantu batureberera ibintu by'inzira nyabagendwa ndatakambye baratuvangira. Ugasanga bazanye imirongo y'imihondo mu muhanda icagaguye, iyo mirongo ntibaho mu mategeko. Bagera mu bizamini umuturage bakamubaza imirongo yera, ariko ubwo umuturage yikukwego ko Bikira Mariya n'umuhungu we. Reka dusoze, ariko ubwo nyine nari ntewe n'umwuka w'ifuhe. Imana imbabarire, namwe mumbabarire nyine, ariko ni amakosa biriya bintu bakora. Ntago abantu bashyiraho ibimenyetso ku muhanda rwose batubanira, bashyiraho ibintu bipfuye. Ngaho ibyapa bya stop bifite impande 6, hari n'icyo nabonye kigira impande 3, impande 4, kandi igazeti twereka ko stop hagarara kanya gato igomba kufite impande 8, hakusanga ari bifite 6, bifite enye. Yewe reka ndekeraho. Sawa, dusoza iki kibazo cya 20 nawe ubwawe wakisobanurira. A ni ibinyabiziga bidapakiye kandi bitajya birenza umuvuduko wa kilometero 25 mu isaha. Ubwo nyine nimba nihuse hakundi hangane, nzagiheraho ubutaha.